imibare twabonye y'abagashaka ni myinshi ugereranyije n'abagafite bashaka kugatanga, ariko iki kigo nibwo kigitangira. Nk'icya Kigali cyo kimaze gutera imbere cyane mu buryo bushimishije, n'iki ngiki nibwo tugitangije. Ni ugukomeza kubikangurira abakoresha, ndetse hari n'inama tugirana n'abakoresha mu ntara zitandukanye. Ibyo byose tugenda tubivugamo kugira ngo nabo bafitemo inyungu, babone abakozi ku buryo bwihuse kandi abakozi bafite ubushobozi buhagije. Rero dukomeza kuganira nabo kugira ngo tubashe gukorana nabo muri ubwo buryo. Murebye kuri kiriya cyiciro cy'umujyi wa Kigali, icyo cyabaye kiratanga umusaruro murabona? Kiriya cya Kigali kimaze kugira ubushobozi bukomeye, kandi kimaze no gutanga umusaruro ukomeye. Ababimenye byo bakitabiriye rwose ku buryo bushimishije. Tubona imibare igera hafi kuri 70% y'abakigannye mu bihe bikurikiyeho babashije kubona akazi. Ikindi kandi hari abashoramari baza n'abafite akazi bashaka gutanga baza, bakaba badafite umwanya uhagije wo kujya muri izi nzira zo gushakishamo abakozi kubera ko bihuta, kubera yuko bafite n'izindi mpamvu zituma bahita bafata abakozi ku buryo bwihuse. Barakigana cyane, barakigana bakabaha abakozi, bakabahuza, ibintu ukabona birashimishije. Rero dufite gahunda y'uko ibigo nk'ibi ngibi bikwirakwira hirya no hino mu gihugu, kandi ibi bigo bigasangira amakuru. Ni ukuvuga ngo amakuru y'akazi muri Employment Service ya Kigali akaba ariyo makuru y'akazi muri Musanze cyangwa se muri Rusizi cyangwa n'ahandi hose, ku buryo tuba dufite ububiko bw'abashaka akazi mu gihugu hose, kandi ubwo bubiko n'imyirondoro yabo bikaba bibasha kuboneka muri imwe muri izi santere mu gihugu cyose. Rero turibwira yuko ari ibintu bisaba bifite agaciro cyane, kandi ayo makuru tukanayahuza n'amakuru yo muri leta ahari akazi hose muri leta, kugira ngo umuntu uzagana santere imwe muri izi ngizi azaba afite amakuru yose y'ahantu hari akazi hose, haba muri leta, haba muri mu bikorera, kugira ngo nawe abashe gufata umwanya we yicaye aho ngaho. Mwabibonye yuko batanga serivisi ku buntu, ntabwo twishyuza, ni ubuntu. Abantu bajyamo bakabereka uko bakora umwirondoro, bakabereka akazi gahari hakurikijwe ibyo bize cyangwa se ubushobozi bafite, hanyuma kandi bakanabakorera kopi y'imyirondoro yabo, abashaka kubyohereza kuri interineti bakabyohereza muri icyo kigo. Ibyo byose bikorwa ku buntu. Rero wenda nagira ngo nshishikarize abashaka akazi kugana bino bigo, abagatanga nabo bakigane kugira ngo tubashe gukorana neza muri ubwo buryo. Nyakuba binisabye nakubaje ko mbibariza ku bijyanye n'uburyo Abanyarwanda bitwara ku isoko ry'umurimo, ku isoko mpuzamahanga. Usanga nko mu bigo akenshi bitanga serivisi zikomeye abanyamahanga baradutwaye akazi, ugasanga harimo Abanyakenya, harimo Abaganda, ugasanga harimo abantu Abatanzaniya, ugasanga badutwaye akazi nk'ubwo muri ibintu bya East African Community. Ibi bigo murimo gutangiza birimo n'iki cya Musanze, murabiha inshingano ki ku buryo bigomba gukocinga Abanyarwanda bakagomba kugenda bahagaze bwuma mu bizamini nk'ibyo bakabikora bakabitsinda, Abanyarwanda bagaseruka natwe n'ubundi ntibakomeze kudutwara akazi? Murakoze cyane. Abanyamahanga badutwara akazi kubera yuko ubushobozi bwacu bwabaye bukeye. Icyo navuga nubwo dufite umubare munini w'abashaka akazi, ariko turacyanafite icyuho ku isoko ry'umurimo, ku bumenyi buri ku isoko ry'umurimo. Ntabwo nanavuga ngo baranakadutwara cyane, kuko ni ibintu bigengwa n'amategeko. Buriya aho twifuza yuko abanyamahanga baza kudufasha kutwunganira mu bigendanye n'ubumenyi turahafungura. Hari amategeko ariho, hari icyo twita lisiti y'ubumenyi dukeneye ku isoko ry'umurimo. Iyo ngiyo tuyikora buri myaka ibiri, hanyuma tukavuga ngo kuri aka kazi runaka dushobora kwemerera abanyamahanga bakaza bakadufasha, kuko twebwe bwa bushobozi
tutarabugira ariko uko tugenda tubugira no kuba buri myaka ibiri ushobora kuba hari umurimo uri kuri iyo list tukawukuraho kubera ko twamaze kubona abanyarwanda bafite ubwo bumenyi hanyuma gutyo gutyo buri myaka ibiri tukagenda dushyira ku gihe za list ibi bigo rero nabyo biradufasha mu buryo bwo kugira ngo abanyarwanda bacu tubahe amahugurwa ahagije icyo dushaka nuko bitwara neza mu bizamini bakora haba ku isoko ry'imbere mu gihugu ndetse no ku isoko ryo mu bihugu bidukikije ndetse no mu mahanga menya ngo mu kizamini cy'uburyo bw'ikiganiro abantu bifata gute abantu bitwara gute abantu basubiza gute ni ibiki wirinda ese ugomba kuba ufite icyizere kimeze gute kugira ngo nyine dufashe abashaka akazi kujya mu kizamini bumva yuko bafite icyizere cy'uko bashobora gusubiza neza ibyo babazwa.